nimugire amahoro kandi mukomeze mugire ibihe byiza. Nizere ko muri amahoro, nizere ko musoje umwaka amahoro, kandi nizere ko tuzanawutangira amahoro. Reka nanone mbagezeho amateka y'ingoma Ngabe Kalinga. Ese ingoma Ngabe Kalinga yagiye he? Nk'ingoma Ngabe Kalinga byo bikaba ihurizo. Iyo ubajije abakuru bakiriho bakubwira ko batamenye irengero ryayo. Abakiri bato bo baheze mu rungabangabo kubera kutamenya irengero ry'icyo kirangagihugu cya kera benshi bafitiye amatsiko. Ingoma Ngabe niyo yari ibendera ry'igihugu, akaba ari nayo yari nkuru mbere y'umwami n'umugabekazi. Umurimo wayo wari uwo kwimika abami no guhuza umwami na rubanda. Ingoma Ngabe ntiyari ingoma nk'izindi zakoreshwaga mu misango no mu mihango y'ibwami, kuko yo ntiyavuzwaga, ahubwo izindi zarayivugirizwaga zikayitaramira nk'uko zataramiraga umwami. Mu mateka y'u Rwanda rwagize ingoma Ngabe ebyiri, arizo Rwoga na Kalinga. Rwoga niyo ngoma ya mbere yabayeho mu bwami bw'u Rwanda, ariko ikaba yararamvuwe nk'ikirango cy'ibihugu byihuje nyuma y'amasezerano y'ihuzabihugu yemeranyijweho i Nkotsi na Bikara ahasaga mu 1100. Rwoga yasobanuraga kogera cyangwa kwamamara, naho Kalinga igasobanura inkingi y'icyerekezo cy'ahazaza. Kalinga niyo yasimbuye Rwoga ubwo yanyagwaga n'Abanyabungo, ubwo ibikomangoma byo kwa Gahima byarwaniraga ingoma ahasaga mu 1499, umwami Ndahiro Cyamatare akahasiga ubuzima. Kuva ubwo Kalinga niyo yabaye ikirango gishya cy'u Rwanda kuva ku ngoma ya Ruganzu II Ndoli wayiramvuye ahasaga mu 1510 kugeza mu mwaka w'1961 ubwo ingoma ya cyami yasezerwaga mu Rwanda rugahinduka Repubulika. Ubusanzwe ingoma Ngabe Kalinga yari yarahiriye ku Rucunshu ubwo bene Rwabugiri ari bo Musinga na Rutarindwa barwaniraga ingoma. Nuko Rutarindwa abonye asumbirijwe yitwikira mu nzu n'ibimenyetso by'umwami byose harimo ingoma Ngabe Kalinga bihiramo. Nyuma yaho haramvuwe indi ngoma Ngabe isubirana izina rya Kalinga, ari nayo igaragara henshi mu mafoto. Ubwo Repubulika yinjiraga nta wigeze yita kuri icyo kirango cy'igihugu kuko cyari cyarateshejwe agaciro nk'ubwami. Nta wari uyitayeho ngo ayitarure ishyingurwe nk'amateka y'igihugu. Abakoloni b'abanyamadini bo ntibanayegeraga ngo kuko yakorerwagaho imihango ya gipagani. Abakuru bakubwira amakuru atandukanye ku irengero rya Kalinga. Wasoma n'inyandiko zicishikana hirya no hino zirimo n'igitabo cyanditswe na Colonel Lizinde, ugasanga zimwe zibara urunyurane ku makuru y'aho Kalinga iherereye. Hari abavuga ko mu gihe cy'imyivumbagatanyo yabaye mu Ugushyingo 1959, umugabekazi Rosalie Gicanda ngo yategetse ko bafata ingoma Ngabe Kalinga n'ibigamba byayo, ibyegera by'ingabe birimo Kimumugizi, bakajya kuzihisha ku mukozi wakoreraga Umunyapakistani wacururizaga i Nyanza wari inshuti ya Rudahigwa, kugira ngo amufashe kuzihisha mu buryo bukomeye bazitaba mu butaka, nk'uko biri mu gitabo La Découverte de Kalinga ou la fin des mythes cya Théoneste Lizinde wahoze ashinzwe iperereza ku bwa Perezida Juvenal Habyarimana.
Hari abandi bavuga ko leta ya Habyarimana yafashe Ingabe Kalinga, Kimumugizi n'izindi ngoma bakazitwika mu rwego rwo kugaragaza ko ubwami burimbutse butazagaruka. Ntwari Innocent, umusesenguzi ku mateka y'u Rwanda, yavuze ko ibyanditswe mu gitabo cya Lizinde bidasobanutse ndetse n'ababibonye bavuga ko hashobora kuba harimo kubeshya. Ati “Uko nabitekererejwe n'abakuru bariho icyo gihe, Colonel Lizinde wari ukuriye iperereza ku butegetsi bwa Habyarimana yaje ku kibuga cy'indege kiri ahitwa i Gahondo k'i Nyanza ngo baracukura bakuramo ingoma nyinshi zigera kuri 5. Arangije ahamagara Padiri Alexis Kagame wabaye n'Abiru ngo amusigurire imitandukanire y'izo ngoma, niba haba harimo n'Ingabe Kalinga.” Ntwari Innocent yakomeje avuga ko aho Padiri Alexis Kagame ahagereye yarebye izo ngoma zibyagiye aho, ubundi arahigima asekana agasuzuguro kenshi asubira mu ivatiri ye arigendera. Colonel Lizinde yasigaye yitotomba ahita ataha, ari bwo nyuma yasohoraga igitabo. Mu nzu ndangamurage ya Afurika yo hagati iherereye i Tervuren mu Bubiligi, hari abagiye bagerageza kujyayo gushakisha ko Ingabe Kalinga yaba yaratwawe n'Ababiligi, ariko ntabwo ihari. Mu mwanya wagenewe ingoma Ngabe Kalinga usanga hateretsemo imwe mu ngoma z'imisango isa n'inyahura. Ngayo nguko amateka y'iyi ngoma cyangwa irengero ry'ingoma Ingabe Kalinga. Ntiyigezwe amenyekana cyangwa ngo asobanurwe, gusa tumenye iherezo ryayo twazabibagezaho mu kindi kiganiro gikurikira. Ngaho mukomeze mugire ibihe byiza nk'uko dusanzwe tubibifuriza. Bye bye.